ubuyobe, imitego n'ibitero bya Sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. bavandimwe, inkoramutima za Nyagasani, inshuti z'urumuri muri Kisi TV, Kristo Yezu akuzwe. Bavandimwe, nk'uko nabisabwe n'abantu benshi, tugiye kuganira ku isengesho ari ryo ntwaro yo kurimbura umwanzi Sekibi ku buryo budasubirwaho. Ariko ntibivuze ko ikiganiro twatangiranye cyo kumenya amayeri n'imikorere ya shitani gihagaze, kuko ubutaha tuzakomeza tureba uburyo Nyabingi yageze mu Rwanda, ndetse n'uburyo Nyabingi ariyo shitani yihindura Imana igakoresha abantu ibabeshya ko ari Imana. Kuri uyu munsi rero turakomeza turaganira ku isengesho nk'uko maze kubivuga, kuko ari ryo ntwaro. Dore ko Yezu yatsinze urugamba, yararurwanye ararutsinda, nitwe yarwaniriye kandi aradutsindira. Uwo mutsindo rero ntabwo yawujyanye, uwo mutsindo yawusigiye abamwemera bose. Bagomba rero nabo gutsinda nk'uko nawe yatsinze. Mu izina rye twese tuzatsinda, twebwe abemera Yezu Kristo. Burya iyo utsinze, iyo urwanya urugamba ukarutsinda, ni Yezu uba wongeye gutsinda muri wowe. Yezu aba yongeye gutsinda muri wowe, kandi Yezu akishimira yuko atabyaye ikigwari. Twibuke yuko twese yatubyariye ku musaraba. Yatubyariye ku musaraba muri batisimu y'amaraso n'amazi. Mu yandi magambo, hari n'igihe tuvuga ko yadukoye inkwano y'amaraso n'amazi, byose birasa. Yezu rero icyo gihe yishimira yuko atabyaye ikigwari. Ndibuka yuko iwacu kera bajyaga baducira umugani bashaka kutwereka yuko umubyeyi yashimishijwe n'abana be, bakatubwira ngo ingurube ibyaye ntiribwa n'imbwa. Ndetse ndibuka hari n'umusaza wari ufite abasore benshi, akagenda akajya mu kabari akanywa, abasore be babaga bamukikije, kuko abana ba kera nabo ubu wenda barubaha, ariko abana ba kera bo bahaga ababyeyi cyane, ku buryo babaga bamuri hafi nyine, kugira ngo namara gusinda wenda atatsitara akitura hasi, kugira ngo hatagira umuhohotera, mbese bakaba bamucungira umutekano. Iyo rero yamaraga guhaga urwagwa, yariyenzaga nyine, akiyenza kuri buri wese, akajya amubwira ati nkoraho sha, ati nkoraho imbwa zanjye zikurye, nkoraho imbwa zanjye zikurye. Nyine akwereka ko akomeye kubera abana be. Na Yezu rero ashimishwa n'iyo twatsinze Sekibi. Ndibuka umunsi umwe Sekibi twayihasa umuriro w'amasengesho mu izina rya Yezu, tumaze kuyizahaza, kuko imaze kuzahara nyine ivuga amateshwa, ndetse ni nabwo imena amabanga y'ibyo ikora, ari byo yakoze, ari n'ibyo iteganya gukora. Kuko nk'abajura bose nyine murabizi, iyo umujura yafashwe bakamuhata igiti cyangwa bakamuha ibindi bihano, aratangira akavuga n'ahandi yibye,
batari bazi. No kuri shitani niko bigenda. Umunsi umwe rero, kuko muri urwo rugamba hari utuntu uhura natwo tukagushimisha ukumva udashobora kutwibagirwa, ndetse tukaguha n'imbaraga. Umunsi umwe icyo gihe twarayikubise imaze kuzahara, itaka ivuga ibintu biyibabaza. Tangira kuvuga ibiyibabaza, ariko ivuga ko ikibabaza kurusha ibindi ariko tumara kuyikubita Yezu akayicyurira, akayigambaho, mbese akayishongoraho. Nk'uko nababwiye ababyeyi baba bishongoraga kera iyo babaga bafite babyiruye, akayishongoraho, akayibwira ngo abana banjye wababonye, abana banjye wababonye, abana banjye wababonye. Nuko yavuze ngo ikimbabaza kuruta ibindi mu bintu byose bimbabaza nuko iyo mumaze kunkubita, kuncogoza munzengereje, Yezu anyurira cyangwa anyishongora akavuga ngo abana banjye wababonye, abana banjye wababonye, abana banjye wababonye. Kavuga ngo iryo jambo rituma igwa mu nyenga yubamye, ikamera nk'ipfuye, ikamara igihe kinini cyane irambaraye muri iyo nyenga, isa n'iyapfuye, ku buryo iba idashobora kugira icyo ikora. Urumva rero y'ukuntu Yezu yishimira yuko umutsindo yadusigiye iyo tuwukoresheje neza, Yezu aba yongeye gutsinda, biramushimisha. Kimwe nuko iyo dutsinzwe nyine arababara, birumvikana. Arababara, agira agahinda, abona ububasha yaduhaye muri batisimu mu gukomezwa, tutarimo tubukoresha tubupfusha ubusa. Ndagira ngo nkwibutse wowe nteze amatwi yuko muri batisimu wahawe ubusaseredoti, ubuhanuzi n'ubwami, ukaba uri umusaseredoti wa cyane. Ubwo bubasha bwose rero ubundi bukoresheje ntabwo shitani yakuvogera. Mbere rero yuko dutangira ikiganiro, ndagira ngo twiyambaze umubyeyi Bikira Mariya watubimburiye kwakira Roho Mutagatifu, akamufasha kwakira Yezu Kristo mu buzima bwe, maze aze atwigishe kwakira Yezu, atwigishe kubana nawe, atwigishe gukorana nawe, kuko Yezu yishimira ko dukorana. Ari twe ntitwakora twenyine ngo tugire icyo tugeraho, ari nawe kandi ntabwo ajya akora wenyine, agomba kugira abakorana nabo. Iyo tumutengushye ntitumwemerere gukorana nawe, nibwo mubona nyine ibintu bizamba ku isi. Isi ikaba akaduruvayo, isi igahinduka isayo, isi igahinduka isayo, kuko icyo gihe iyo tutamufashije abafasha Sekibi bo bakaza umurego, kandi bo bakora bataruhuka amanywa nijoro, kuko bo bakorera ku gahato. Twe dukorera mu bwigenge, twashaka tugakora cyangwa ntidukore, ariko abakorera Sekibi bo ntibashobora kuruhuka kubera yuko bakorera ku gahato. Ndetse n'abayikorera mu izina ry'Imana muzabegere mubabaze, iyo bibeshye ntibakore icyo yababwiye irabasekura, muzajya mubyumva babivuga. Irabasekura, ntabwo ibarebera izuba, kuko
ntiyababyaye, ntiyabaremye, ntiyababambiwe, nta mpuhwe bafitiye. Ni ibikoresho nyine, kuko ni abakozi bayo nk'uko ibi bita, cyangwa nabo bakabyita, ni abakozi bayo. Umukozi rero icyo muba mupfana ni akazi, nta kindi. Iyo atagakoze neza nyine icyo gihe murabonana. Ariko twebwe kubera ko Yezu n'Imana, turi abana b'Imana, ngo umwana uri iwabo avuna umukenke akongezwa undi. Reka rero twiyambaze umubyeyi Bikira Mariya. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Umubyeyi wacu Bikira Mariya, turagutumiye muri iki kiganiro kugira ngo uzudufashe kumva, gusobanukirwa no gukora icyo Yezu ashaka. Ibyo rero ntitwabigeraho tudafashijwe na Roho Mutagatifu. Uri umugeni wa Roho Mutagatifu, tuzi yuko aho uri Roho Mutagatifu nawe aba ahari. Tugutumiye rero muri iki kiganiro mu ngo no mu miryango y'abazagitega amatwi, mu buzima bwabo, kugira ngo uzababe hafi, maze usabe Roho Mutagatifu abasobanurire. Ndakuramutsa Mariya, wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Bavandimwe, muri iki gihe turimo ni igihe cy'ubushishozi, ni igihe cyo kwitonda, ni n'igihe cyo gusobanukirwa. Ndagira ngo rero mbere y'uko dutangira, mbanze nsubize ibibazo by'abantu bagiye bambaza. Hari uwitwaga Kuba Sharire wabazaga ku mashitani duhura nayo. Amashitani duhura nayo ari mu byiciro bibiri. Hari shitani zavuye mu ijuru, zari abamarayika, zafatanije na Lusiferi kwigomeka. Hari na shitani z'abantu bapfuye barakoreraga shitani hano ku isi, ndetse n'abatarakoreye shitani ntibakoreye n'Imana. Ayo mashitani rero, ayo niyo twita abazimu. Ayo rero yitwa abazimu akunda kuba ari mu miryango, ku buryo abazimu bo mu muryango runaka ntabwo bashobora gutera mu wundi muryango. Abazimu batera mu muryango wabo, bagatera abo basangiye amaraso. Ariko shitani zavuye mu ijuru zo zitera abantu bose zitarobanuye, nubwo zifatanya n'abo twita abazimu, ariko zo zitera abantu bose. Ku buryo bwo gutera rero harimo nabwo uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni uko zishobora kugushukashuka zikakwinjiramo. Icyo gihe zimaze kukwinjiramo, zishobora kuguteza ingeso mbi, cyangwa zikaguteza uburwayi, cyangwa zikaguteza ibibazo binyuranye, ari byo abantu bakunda kwita inyatsi. Hari n'ubundi buryo rero bwa kabiri bwo gutera. Zishobora gutega imitego hanze yawe, ariko zitashoboye kukwinjiramo niba wifitemo imbaraga. Zikagutega imitego hanze, ariko iyo wifitemo imbaraga urazitsinda. Hari rero n'uburyo bwa gatatu bwo gutera igihugu runaka. Ubwo ni uburyo zikoresha butandukanye,
igihugu zigatezamo intambara, inzara, ubukene, imyivumbagatanyo, ingeso mbi n'ibindi byinshi, ni byinshi cyane ziteza igihugu. Ni ukuvuga ngo rero iziba mu bantu zikabana nabo nizo bita abazimu, ariko ziba nyine muri ba bandi zifiteho ububasha. Ntabwo bivuga yuko niba uri mu muryango runaka zihari ufite roho mutagatifu nk'uko tuza kubibona, we nta bubasha ziba zigufiteho. Zishobora kujya mu bandi basigaye ariko wowe ntizikujyemo kuko nta bubasha ziba zigufiteho. Icya kabiri ni cyabajijwe n'uwitwa Esperance Mukasine, arabaza ati iyo bahanuye ko hagiye kuba intambara abantu ntibasenga ngo basabe Imana ngo ihagarike iyo ntambara. Iki nyine nicyo navuzeho mu kiganiro cyashize, ntekereza yuko ari cyabaza ko navuze yuko shitani nta bubasha igira bwo gukora intambara. Irayitegura, yamara kwitegura igatuma abo yita nyine abakozi bayo, kandi nibyo n'abakozi bayo kuko ntiyatinyuka kubita abana bayo kuko ntiyababyaye, ntiyabaremye, ntiyabapfiriye. Noneho yabatuma bakagenda bakwiza hose uwo mwuka w'intambara. Ba bantu rero iyo batangiye gusenga berekeza amasengesho kuri ya Mana yababwiye ko hagiye kuba intambara, urumva ya Mana yabivuze ni y'isi Mana ni shitani. Iyo babikoze rero berekeza amasengesho kuri iyo shitani, iyo shitani igira imbaraga kuko iba yasenzwe, ya ntambara igashobora kuyishyira mu bikorwa. Icyo mbaza rero tese abantu ntibashobora gusenga Imana kugira ngo iyo ntambara ihagarare. Ahubwo system ikoreshwa, uburyo bukoreshwa iyo bigenze bityo, ibyo twamaze kubona kandi tunakora n'uyu munsi. Iyo tubyumvise twebwe dutangira gukora isengesho ryo gusenya ubwo buhanuzi no kubohora abo bakozi bazo, kuko nabo n'abana b'Imana nyine zigaruriye, no gusenya iyo ntambara zarimo zitegura. Unyumve neza, mbere na mbere iyo zimaze kubyamamaza tukabyumva, icyo dukora isengesho ryo gusenya ubwo butumwa bwazo zatanze, zahaye abakozi bazo, no kubohora abo bakozi bazo, kuko nubwo zibakoresha n'abana b'Imana n'abavandimwe bacu, tuba tugomba kubasabira kugira ngo bave kuri iyo ngoyi, ko buriya bararushye nuko mutabizi. Noneho tugakora n'isengesho ryo gusenya, ntabwo ari ugusaba, ryo gusenya iyo ntambara zateguraga. Ndabisubiramo neza kugira ngo mwese mubikurikire mujye mumenya uburyo mubikora. Ni ugukora isengesho ryo kubohora abo zagize ingaruzwa muheto, no gusenya ubutumwa zabahaye, no gusenya iyo ntambara zarimo zitegura. Nguko uko isengesho rikorwa. Ndumva icyo nagira mbabwire nuko wenda nabahuhamya gato, nigeze kujya muri paruwasi ya Muhato, byo mvuga nkunda gutanga ibimenyetso ku buryo n'umuntu yabaza akabimenya, ko ni ibintu wabaza ukamenya ibyo ari byo. Naragiye icyo gihe matanga inyigisho nza kuvuga kuri ibyo, abakristu bampa ubuhamya, barambwira batari ko uzi ko ibyo uvuga ari byo. Bate hano bari ku Gisenyi, bari ku Muhato sinibuka neza, ariko ubwo kuko Gisenyi na Muhato bifatanye, paruwasi ya Gisenyi na paruwasi ya Muhato bisa n'ibifatanye, sinibuka neza niba barambwiye muri paruwasi ya Muhato cyangwa niba ari muri paruwasi ya Gisenyi. Ariko mubikurikiye mwabimenya, kuko abakristu barahari n'abapadiri bahayoboye barahari, mwababaza. Noneho barambwira bati hari umuntu wari mu muhanda wari urimo rombi,
noneho haza kunyura umwe muri abo bitwa nyine biyita kandi biswa abakozi b'Imana. Ntabwo wenda mvuga urwego rwe kuko kiliziya ntabwo itwemerera kwandagaza abantu. Noneho hanyuze asanga nyine umuntu urimo n'uhumbi arimo arasakuza, atangira kuzicyaha. Atangiye kuzicyaha ziva muri wa muntu zijya muri wa mukozi w'Imana, zitangira kumugaragura. Ngo haje rero kunyura umupadiri, nyine asanga abantu barashungiriye nawe arareba. Urabizi nyine abapadiri bacu kenshi ibyo ntibanabyitaho, arareba nk'uko n'abandi bose barimo bareba, ariko zimukubise amaso ngo ziravuga ngo genda wenda kuzura umwana w'Imana, nsigare mbonana n'uyu mukozi w'Imana. Kuko shitani ziba zibizi, zizi kubisoko kubirobanura. Genda wenda kuzura umwana w'Imana, nsigare mbonana n'uyu mukozi w'Imana. Noneho padiri mukuraje umubwiye ibyo abakristo bambwiye, nawambwira ko ari byo. Ni padiri, tumva ari padiri Valensi, ari we ari padiri mukuru wa paruwasi ya Muhato. Wenda abapadiri banteze amatwi bazamubaza ubwo buhamya. Nukuvuga ngo rero tujye tumenya uko urugamba tururwana, kandi ububasha Yezu yarabudusigiye. Ndashimira kandi Roho Mutagatifu wakoresheje umuhungu wanjye akansaba ko yamfungurira urubuga najya ntangiraho ibiganiro, kuko yari yarigeze kumbaza yiga mu mwaka wa 2 wa segonderi. Icyo gihe yigaga mu seminari ku Karubanda. Arambaza ngo ariko papa, ngo nupfa ibyo ukora bizasigara bikorwa nandi? Namubwira nimpfa ubwo Yezu azashaka muzabikora, nibibananira Yezu azashaka abandi abikoresha. Ubwo rero ubu yiga muri universite, aza kunsaba rero yuko na ibiganiro nabitanga kugira ngo ababikeneye bajye babyumva, ndetse n'igihe nzavira ku isi bizasigare ku isi. Bishoboka ko wenda yatinyaga kuvuga ati ngo batazamubaza bateze ibyo papa yajyaga avuga byagenze bite, wenda nawe ko ari ukwirengera. Ariko ubu nibwo mbona ko Roho Mutagatifu yamukoresheje, kuko nemera ko ikintu gikomoka kuri Roho Mutagatifu mbonye imbuto zacyo. Kuko iyo nkora ibintu mba numva ari ibitekerezo byanjye, rimwe na rimwe nkaba nakwikanga ko ari amarangamutima, ariko iyo mbonye imbuto nibwo mvuga nti uzi ko bya bintu byari bya Roho Mutagatifu. Ubu rero iyo mbona ibyo abantu bambwira ko byabafashije, abantu bambwira ko byabagiriye akamaro, mpita mbona yuko ari Roho Mutagatifu wabimunyujijemo, kandi nanjye akamfasha kubitegura, atari uko hari ubuhanga bundi nishingikirijeho uretse kumwemerera. Ndashimira kandi abapadiri bakomeje kuntera inkunga y'isengesho n'ibitekerezo, bakamfasha kandi kugeza ibiganiro kubo byafasha, ndetse ndashimira n'abagenda babihindura mu zindi ndimi kugira ngo birusheho kugera kuri benshi no gufasha benshi bashoboka. Ndashimira kandi n'ababitega amatwi, abavandimwe babitega amatwi bari hirya no hino. Hari abagiye babimbwira, wenda hari n'abatabimbwira. Hari abo muri Suwede bagiye banyandikira bakambwira ko byabafashije, hari abo muri Australia, hari abo muri Amerika, hari abo mu Bugande, hari abo mu Rwanda. Mu Rwanda ho nyine ni benshi.
abenshi turanahura bisanzwe. Hari nabo muri Isirayeli naho barahari bagiye banyandikira, hari nabo mu Bwongereza. Abo bose rero ndabashimira kuko nabyo ni inkunga. Burya iyo ukoze ikintu ukumva hari abantu bavuga bati cyaradufashije, nawe ubwawe wiyumvamo ko hari icyo umaze, byibura ko hari icyo washoboye kumarira abandi, atari ukwirwanaho gusa. Ndetse bigatera mucyo nahoraga mbwira abakarismatike, nkiri umukarismatike muto, igihe nahoraga mbabwira nti ntabwo nshaka ijuru ry'iritoragurano. Ndagira ngo nawe unyumva nushaka ubifata utyo, cyane cyane kuri itoragurano ritanabaho. Sinshaka ijuru ry'iritoragurano, nshaka ijuru nakoreye, ngomba kurikorera, nkazarijyamo nararikoreye. Sinshaka ijuru nzicaramo ngo Petero nahaguruka akavuga ncuri ku mutwe, Yohani nahaguruka akavuga ncuri ku mutwe, Yakobo nahaguruka akavuga ncuri ku mutwe. Nshaka ijuru nzajyamo Petero yahaguruka akavuga ati nakoze ibi, nkamubwira nanjye nakoze ibi. Yohana ati nakoze ibi, mbese tukajya mu gitaramo, icyo bita kuvuga amacumu. Kuba mu ijuru rega tuzavuga amacumu. Mugire ngo hari imikino ihari. Ezo Moneza avuga ati nzongera gusangira namwe, nzongera kunywa kuri divayi nyisangira namwe mu bwami bw'ijuru. Wagize ngo yabivuze akina. Icyo gihe tuzaba twisangira tuvuga amacumu. Tuvuga amacumu, kuvuga amacumu abakiri batoya batabizi, ni igihe abantu baba bagiye ku rugamba, urugamba bakarutsinda rukarangira, noneho bakagaruka bagakora inkera. Muri iyo nkera rero buri wese akajya avuga ibyo yakoze ku rugamba, ko yarwanye, abo yarasanyeho. Mu kiganiro cy'ubushize nababwiye ko umukristo agomba kugira abarasanaho, abo yarasanyeho, abo yimanye, abo yimanye nyine akanga kumwanza abashungera cyangwa abica, akavuga abo yakijije, akavuga abo yagarukiye, akavuga kuvuga amacumu. Tekereza rero abandi barimo bavuga amacumu, we kubera ko udafite icyo uvuga ugasanga wacuritse umutwe mu maguru. Uretse yuko ntazi yuko icyo gihe uzaba unahari, kuko niba nabyo ufite uvuga se ubundi uzaba uhari gute? Ko hazaba hari abavuga amacumu. Ni igishushanyo nishushanirije, numva nyine uwahagera adafite icyo avuga yacurika umutwe mu maguru. Avuga rero sinshaka ijuru ry'iritoragurano, nshaka ijuru nzajyamo. Yohani yahaguruka akavuga, nanjye nkavuga, nanjye nkajya mvuga ibyo nakoze. Ni ubuhamya burebure, wenda nzabubabwira ubutaha uko byaje kungendekera, ariko byanyeretse yuko ibintu byose bishoboka. Dukomeje rero ku kiganiro cyacu, ndumva bavandimwe, uyu munsi icyo tuganiraho ni isengesho, kuko niryo rizadufasha kuvuga amacumu, niryo rizadufasha kubona umutsindo, niryo rizadufasha kwegera Yezu, kubana nawe, gusangira nawe mu bwami bw'ijuru. Numvise rero uko nigeze kubabwira mu ntangiriro nyine uko Sekibi ziganya iyo zimaze gukubitwa. Kugira ngo rero uzikubite si ugupfa gukubita, kuko si ugukubita imbwa cyangwa imbeba. Ntabwo ari ugukubita imbwa cyangwa imbeba, kuko nubwo nababwiye yuko umuntu afite ububasha ahabwa n'abatisimu no gukomezwa, ariko na shitani nayo mwibuke yuko imbaraga n'ubushobozi yari ifite mu ijuru ntiyabyambuwe. Ikidafite n'ububasha, kuko ububasha ifite imbaraga ariko ntifite ububasha. Umuntu rero aho yirushirije
nuko afite izo mbaraga ahabwa na Roho Mutagatifu, ariko akagira n'ububasha bwo kuyitegeka. Yo ikifite nesikorokore ni amayeri yo kukubeshya ikakugusha, ariko wowe ufite ububasha bwo kuyitegeka. Bavandimwe rero, kugira ngo usenge ugomba kwibuka ko uri ingoro ya Roho Mutagatifu. Uri ingoro ya Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu afatanije na roho yawe asengeramo Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ko bose ari Imana imwe. Asengeramo Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu abifatanije na roho yawe. Noneho Roho Mutagatifu afatanije na roho yawe, icyo akora cya mbere ni ukuguhamiriza ko uri umwana w'Imana. Icyo ni ikintu gikomeye. Kwicyo kiri mu bintu twabuze muri ibi bihe turimo. Usanga abantu basenga nk'abapagasi basabiriza, abapagasi hari barapagasa, ese navuga ngo iki, abasabiriza sinzi uko nabyita. Kera mayibobo zikiri nyinshi muri uyu mujyi niho wasanga zizerera nyine zisabiriza, ugasanga nyine hari abantu nabo basabiriza aho kumva ko Imana ari se, ari umubyeyi, Imana ari Data. Uwo roho rero iyo yakugezemo, niwe ufatanya na roho yawe guhamya kuri umwana w'Imana, akabiguhamiriza, akabikwemeza ko waba uraye, waba wabwiriwe, waba wambaye ubusa, waba ugenda muri vewiti, waba ugenda utambaye n'inkweto, uko waba umeze kose, akaguhamiriza kuri umwana w'Imana, kandi koko ukabyemera ukitwara nk'umwana w'Imana. Reka turebe ko Pawulo Mutagatifu abitubwira. Yabinyujije ku Banyaroma, yabibwiye Abanyaroma, ariko uyu munsi nitwe tubibwirwa. Ndagira ngo ubyumve ko ari wowe ubwirwa. Abanyaroma, ibaruwa ya mbere, ntabwo ari iya mbere, ni ibaruwa yandikiye Abanyaroma. Inyigisho yahaye Abanyaroma, umutwe wa 8 umurongo wa 16 kugeza 17. Utega amatwi neza, ngiye kugusomera. Ngo roho nyine afatanya na roho zacu guhamya ko turi abana b'Imana, kandi ubwo turi abana turi n'abagenerwamurage, abagenerwamurage b'Imana, bityo n'abasangiramurage ba Kristo, niba ariko tubabarana nawe, ngo tuzahabwe ikuzo hamwe nawe. Hamya ko turi abana b'Imana, tukaba abagenerwamurage, tukaba abasangiramurage na Yezu Kristo. Yezu Kristo nabibabwiye ubushize, murambisubiramo kenshi kandi nzahora mbisubiramo, ni mukuru wacu, ni musaza wacu. Niyo mpamvu tumwegera tudafite ubwoba, tukamusaba tudafite ubwoba, tukamubwira ibibazo dufite tudafite ubwoba, tukamubwira amakosa yacu tudafite ubwoba, tukamubwira ibyo twashoboye tudafite ubwoba, tukamubwira ibyatunaniye tudafite ubwoba. Dufite icyizere ko ari mukuru wacu, ntacyo yadutwara, ntaho yadushyira, nta kundi uretse kudufasha, akadufasha kuva muri icyo tuba twaguyemo, cyangwa akadufasha kurwana urugamba tukarutsinda, akadufasha muri byose, kuko tuva inda imwe, dusangiye Data na Mama. Uretse abigize imfubyi bakiyita ngo batari abavandimwe be, bakayita ngo ni bene se. Burya tujye twumva n'ikinyarwanda icyo kivuga. Iyo umuntu musangiye so na nyoko yitwa umuvandimwe. Iyo umuntu musangiye so gusa
tuvuge wenda so afite abagore babiri. Iyo afite abagore babiri, abo muvukana kuri nyoko baba bitwa abavandimwe. Ndagira ngo njye mbwira abakiri batoya bajye bamenya kumva ibintu uko bimeze. Baba bitwa abavandimwe. Abo muvukana kuri so ariko babyarwa na mukaso, umugore wa so utari nyoko, bitwa bene so. Bene data, bene so. Urumva mu yandi magambo ni nkaho nta nicyo mupfa. Ni nkaho nta nicyo mupfa. Bene so bivuga abahungu ba so cyangwa abakobwa ba so. Urumva hari icyo mupfana? Ntacyo. Ariko iyo uvuze ngo mwene mama, umuvandimwe, bivuze ngo umuvandimwe nuwo muva mu nda imwe. Yezu rero ntabwo ari mwene data, ni umuvandimwe. Tuva mu nda imwe ya Bikira Mariya n'Imana. Mu nda imwe ya Bikira Mariya n'Imana. Avuga rero ko ari bene se, muzabambarize uwo nyina wundi uwo ari we, cyangwa nyina ninde, kugira ngo babe bene se. Bavuka kuri ndi, kuko Yezu avuga kuri Bikira Mariya. Nyina wabo ngabo ninde, muzabambarize. Uwo rero anadutabara igihe twagize intege nke. Mu ntege nke zacu aradutabara akatwongerera imbaraga. Uwo roho nyine n'ubundi turakomeza tubireba mu ibaruwa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 8 umurongo 26 kugeza 27. Ngo bityo niko na roho atabara intege nke zacu, kuko tutazi icyo twasaba uko bikwiye, maze roho ubwe akadutakambira mu miniho irenze imivugire yacu. Maze roho ubwe akadutakambira mu miniho irenze imivugire yacu. Kandi nyir'ugusuzuma imitima akaba azi icyo roho yifuza. Nyir'ugusuzuma imitima ari we Mana akaba azi icyo roho yifuza, kuko atakambira abatagatifujwe ku buryo buhuje n'Imana. Roho atakambira abatagatifujwe, ababatijwe mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, ko batisimira dutagatifuza. Hari nabo njya numva bahunga ubutagatifu. Wamubwira utese kuko iki? Ngo none se wagize ngo ni umutagatifu? Nibaza utari umutagatifu. Niba utari umutagatifu wabatirizwaga iki? Ko batisimu tuyihabwa kugira ngo tuba abatagatifu, kugira ngo twitagatifuze. Usagenda usubize batisimu y'abandi niba udashaka kuba umutagatifu. Roho Mutagatifu rero adutakambira mu miniho irenze imivugire yacu, kandi akaba ari uzi uko abwira Imana icyo dukeneye. Aha niho Yezu atubwira ati murasaba ntimuhabwe kubera ko musaba nabi. Ko nyine twebwe ubwacu ntitwamenya uburyo tubwira Imana, ariko uwo roho iyo tumwemereye gutura muri roho zacu, niwe umenya uburyo abwira Imana, ni nawe umenya uburyo acyaha Shitani. Bityo ni gukora isengesho muri ya ngoro ye, kuko turi ingoro y'Imana. Turi ingoro. Iyo ngoro rero iyo utemereye Roho Mutagatifu ngo ayituremo, roho mbirazi ikayituramo. Turaza kubibona hepfo. Isengesho rero tugomba kumenya ngo ni iki. Kuko abantu bavuga ngo isengesho, ariko ntibasobanure isengesho ni iki. Ugasanga kugira ngo dusenge twaheze mu kuvuga amasengesho. Isengesho ni ikiganiro gihuza umubyeyi n'umwana.
kuko uwo roho mutagatifu iyo maze kukwemeza ko uri umwana w'Imana, uri umusangiramurage na Yezu Kristo, uba wemeye ko Imana ari so. Rya sengesho rero rikaba ikiganiro kiguhuza na so. Kugira ngo rero icyo kiganiro kigere ku ntego yacyo hagati y'umwana n'umubyeyi, kigomba gutegurwa. Ntabwo gihubukirwaho. Ni ukuvuga ngo iyo ngoro kiberamo, tubyita iyo saro, wavuze uti ndakiriramo papa, data avuye kuri runaka, uyu munsi aransura, sinzi yuko iyo saro wayishyiramo umwanda cyangwa se undi muntu wese wubashye. Ntekereza yuko niyo haba nta gasima karimo, wakubura imyanda ukayikuramo, ukoza udutebe ukadushyiramo twogeje neza, aho harimo isima ugakoropa, ndetse haba harimo akarangi ukaba wakavugurura uvuga uti umubyeyi azansura, atazasanga mba ahantu habi, atazasanga mba mu mwanda, hakaza ukahatunganya mbere na mbere, ukahategura kugira ngo cya kiganiro cyanyu kizabe buri wese yisanzuye. Iyo ngoro rero ni roho yawe, kuko hari roho mutagatifu ariko hakaba na roho yawe. Hari abantu batazi ko bafite roho, bamwe wenda babyita umutima, ariko niyo bavuga umutima ntabwo ari uriya mutima w'inyama, ntekereza yuko no mu nyigisho nagiye mpura nazo ntawe urambwiraho iyo roho yanjye ituye, ariko nzi ko nyifite, nawe kandi urayifite. Wakubaza aho ituye ntabwo wahamenya, kuko iyo roho ntabwo ari uriya mutima w'inyama, ni roho nyine. Ikizakubwira ko ufite roho, ndagira ngo nkwereke akantu uzakora kazagufasha kumenya ko iyo roho uyifite. Ko burya hari igihe tudatega amatwi n'ibidukorerwamo. Uzumva akajwi cyane cyane iyo ugiye gukora ikintu kitari cyiza, niho kumvikana cyane. Iyo ugiye gukora ikintu kitari cyiza, wumva ijwi rinini rikubwira ngo gikora ariko, gira vuba ariko, uratinda ariko, uri mu biki ariko, kinini gitegeka n'ingufu nyinshi cyane. Ariko ukumva n'akandi kajwi gato kavuga buhoro, kavuga nk'akinginga, kavuga gasaba, kakubwira kati wabiretse, ariko wabiretse, koroheje cyane. Ako niko ka roho yawe. Buriya kariya kajwi ukumviye nta cyakubuza kubana na roho mutagatifu. Ako kajwi impamvu kakubwira kakwinginga nuko kaba kakubwira kati nyabuna ibyo ugiye gukora ko bizandimbura wabiretse. Urwo rurimi rubikora ko ruzabora, urwo rurimi ruvuga mu magambo ko ruzabora, je ndimo rwaraboze rutakibaho. Ayo maboko ugiye kubikoresha ko azabora, ayo maguru ugiye kubikoresha ko azabora, iyo ndu ugiye kubikoresha ko izabora, uwo mutwe kuzabora. Wambabariye ko ari gihe uzishyura ibyo byose, ko ari gihe ibyo byose bizagarukaho, wambabariye ukabireka. Uzumva ko kantu kakwinginga, kagusaba imbabazi. Ako niko ka roho yawe, roho y'ubugingo idashobora gupfa bibaho. Ibigusaba imbabazi rero kugira ngo itazaba mu buzima bubi. Wowe rero niyo ngoro y'Imana. Ntabwo ingoro y'Imana ari igifu, ntabwo ari amara,
nta nubwo ari uriya mutima w'inyama. Ingoro y'Imana, ingoro ya Roho Mutagatifu niyo roho. Ako karoho rero ikibazo gakunda kugira, ndagira ngo uzumve niba ka utaragatera ikibazo, ko hari igihe tugatera ikibazo, kuko uko kakwinginga kenshi wica amatwi, kakwinginga wica amatwi, kakwinginga wica amatwi, kagera aho kagaceceka. Iyo kamaze guceceka rero, nibwo wisanzura mu mahano yose abaho, yose, kandi ukumva ntacyo bitwaye, ukumva ni n'ubutwari, ukabirata. Jewe rwose nta mugore ntasambanya, jewe nta muntu ntakwiba, jewe nta muntu wangera imbere ngo anyirate ngo noye kumusekura, jewe bese ukumva ibibi byose kuri wowe byabaye ubutwari, kuko waragacecekesheje burundu, warakishe. Iyo ngezanja nibuka hari umusazi wacu witwaga Berekimansi, yari yarakutse amenyo. Turi abana rero, turagiye twajya tujya kumwiba ibigori, kumwero w'ibigori. Nuko rero agaturuka haruguru, ntiyashobora kwiruka ngo adushyikire, avuga yewsha ugiyeho. Icyo gihe sinumvaga ibyo ari byo, ariko uyu munsi nibwo numva koko yuko umusaza yavugaga ukuri, nta roho twari dufite. Kuko iyo tuyigira ntabwo twari kujya gufata iby'abandi. Ahubwo uwo musaza sinabonaga ajya no mu misa, sinzi ubu Kristo yari yarabukuye. Hari igihe rero ukora nk'udafite roho. Iyo wamaze kugacecekesha ukora nk'udafite roho. Kugira ngo rero iyo ngoro uyisukure hari iby'ingenzi, ni byinshi wakora, ariko ndakubwira iby'ingenzi, ibindi nawe uzabyirebera kuko ni nawe wiyizi kurusha nta wundi wakumenya, ni wowe ugomba kwimenya. Ugomba mbere na mbere kwinjira muri iyo roho. Hari ikintu n'isitoroshi abantu bakunda gutunga abandi. Uzarebe iyo utunze itoroshi imbere yawe, ubona imbere yawe hose habona, ariko aho uhagaze haba ari umwijima. No mu Kristo rero usanga kenshi dutunga amatoroshi. Uriya ni umujura, uriya ni umusinzi, uriya ni umusambanyi, uriya ni umunyamazimwe, uriya ni umunyamatiku, uriya ugasanga niba uri mu ikoraniro, abantu bo mu ikoraniro bose urabazi ariko ntiwiyizi. Abantu bo mu muryango remezo bose urabazi ariko ntiwiyizi. Abantu bo muri paruwasi bose urabazi ariko ntiwiyizi. Ndetse no muri za kuva bishobora kuhagera naho ubanza hatagifunze neza, naho hari ibisigaye byinjiramo, ugasanga niwe warihaye Imana, aho muhana muri kuva bose urabazi ariko we ntiwiyizi. Kugira ngo rero usenge, ugomba kubanza ugafata ya toroshi watungaga abandi, ukayitunga muri wowe, ukareba ibirimo, ukayitungamo ukabibona. None ibyo ubona bibangamiye Roho Mutagatifu, erega niwo uba wirwanaho. Uzabibwira ngo si ukwirwanaho, ni ukwirwanaho. Byo nkubwira ni ukwirwanaho, kugira ngo nyine nawe uzajye mu nkera ya Yezu Kristo, uzajye kuvuga amacumu. Ibyo ubona bibangamiye Roho Mutagatifu ukabikuraho. Ndavuga bimwe muri byo, ibindi nawe urabyishakira. Ugakuramo urwango. Urwango turabizi twese rwose, si ibintu twaca ku ruhande. Urwango ni urwa Sekibi. Iyo wimitse urwango uba wimitse Sekibi. Ntabwo Roho Mutagatifu ashobora gutura mu mutima uri mu urwango, ntabwo bishoboka. Ugakuramo ishyari. Ishyari murabizi ni irya Sekibi, ko ntiwagira ishyari ngo ukunda abantu, ntibishoboka. Ugakuramo inzika. Ko hari igihe usanga umuntu asenga ariko akantu umuntu yagukoreye mu bihumbi bingahe n'uyu munsi ukabukikibuka, ukabukigatekereza.
abapadiri bo batugoreweho ako bakoze ntitujya tukabakuraho, tora tukanditse ku mutwe wabo padiri kanaka yakoze ibi. Ugakuraho ironda koko n'ironda karere n'ironda roho. Ironda mbese mu yandi magambo ugakuraho icyo bita ironda, kushobora kuronda ibintu byinshi: ironda koko, ironda karere, ironda ruhu, n'andi maronda menshi ushobora kuyamenya kundusha. Ukirukana ubwoba muri wowe. Ubwoba ntibubangikana na Roho Mutagatifu, ubwoba ntibubangikana n'urukundo. Burya ubwoba bwaje biba byabaye ibindi. Ukirukana agahinda muri wowe, ukirukana n'ibindi byose bibishamikiyeho. Ibyo wabirangiza noneho ugatunga itoroshi ikomeye ireba kure. Hari itoroshi ireba hafi ariko hari n'ireba kure. Igitoroshi utunga nyine kikagera kure cyane. Ako ni agatoroshi gato wabanje gukoresha kuko karimo kareba hafi, none ugafata igitoroshi kireba kure, ugahera umenya ubwenge kugeza uyu munsi tuvugana. Ukareba ikintu cyose cyitwa igihango, ari byo bita imihango ya Kinyarwanda, uretse ko bayibeshyira si ya Kinyarwanda ni ya shitani. Ntabwo shitani ziba mu Rwanda gusa, ntabwo abapfumu baba mu Rwanda gusa, ntabwo abarozi baba mu Rwanda gusa. Iyo muvuze ngo ni imihango ya Kinyarwanda rwose birambabaza. Imihango ya shitani ubu mwabibatije akazina keza ngo nabavuzi ba Kinyarwanda. Bahehe barabarimbura ahubwo barabamara mwese. Ngo nabavuzi ba Kinyarwanda bavura iki? N'abarozi ahubwo mujye muvuga ko ari abarozi. Ntabwo ari abavuzi, n'abarozi barabaroga. Kwibyo babashyiramo nibyo birimbura imiryango yanyu, nibyo birimbura, ni nabyo birimbura igihugu cyacu. None ukareba imihango yose wakoreweho kuva umenya ubwenge kugeza ubu tuvugana. Njya ngira abantu inama nkabwira nti ukabyandika ukabitondeka neza akantu ku kandi buri cyose mu izina ryacyo uko wagikoze, nta guca ku ruhande, nta guca amarenga. Hari n'abantu usanga bagira mu ntebe ya penitence ugasanga baraca amarenga, ugasanga bameze nk'abagiye kurega abo babikoranye, batemera ko ari ibyabo, kuko icyaha nubwo umuntu yaba yarakigukoresheje ariko waragikoze. Kirazira kujya mu ntebe ya penitence ngo uvuge ngo bankoresheje ibi. Ku icyo gihe wagiye kurega, ntabwo uba wagiye kwirega ubwawe. Mu ntebe ya penitence turirega, ntabwo turirega ubwacu. Nubwo umuntu yaba yarakinkoresheje ariko naragikoze, ni icyaha cyane, uwo nguwo muvanamo nkamushyira ku ruhande, icyaha kikaba icyanjye. Noneho ukareba ibyo byose bagukoreyeho ukagenda ubitondeka akantu ku kandi mu ikintu mu izina ryacyo. Wamara kubitondeka neza ugatondeka n'ibindi byaha byose wakoze. Hari ibyaha dukora ku Mana, hari n'ibyo dukorera abantu. Ibyo twakoze byababaje Imana, n'ibyo twakoze byababaje abantu cyangwa byagize ingaruka ku bantu. Ku ibyaha bigira ingaruka ku bantu no ku Mana, burya ibyagize ingaruka ku bantu bigira n'ingaruka ku Mana. Noneho wamara kubitondeka, impamvu mbwira abantu kubyandika murabizi namwe, byo ngiye kuvuga mushobora kuba muhura nabyo. Hari igihe umuntu abitondeka mu mutwe kubera yuko shitani nyine iz'ubwenge irabizi, izi yuko mu ntebe ya penitence tubabarirwa icyaha twireze kandi tukakirega neza. Wagera mu ntebe ya penitence wamara gupfukama imbere y'umusaseredoti, shitani kabihanagura byose, ukarya iminwa ugataha utabivuze, kandi padiri akaguha busolisiyo ukumva uvuye mu ntebe ya penitence. Niyo mpamvu mbabwira ngo mujye mwandika, ugere musome. Gusoma mu ntebe ya penitence biremewe.
apadiri banyumva bazankosore bambwire ko bitemewe, ariko nzi ko byemewe. Gusoma mu ntera ya penetensiya biremewe, ukabisoma byose uko biri ukabirangiza. Wamara kubirangiza, icyo gihe ushaka ekipe y'impuhwe, ni ukuvuga abasabira abantu, abafite, ariko cyane cyane bafite bamenyereye kwirukana shitani. Basabira abantu bakirukana na shitani, ko hari abasabira abantu ariko batirukana shitani. Bamenyereye kwirukana shitani, ukabegera abo ntubabwira ibyaha byawe, ku ibyaha birangirira hagati yawe na padiri na Yezu. Abo babwira ibihango, noneho bakagufasha isengesho ryo gusenya bya bihango, ku ibihango bisenywa uko byakozwe. Wenda nimuzumva mutabisobanukirwa, umunsi umwe nzabaha umwitozo wabyo kugira ngo mwumve uko ibihango bisenywa. Icyo gihe ibihango bimaze gusenyuka, umaze no kwirukana bya bindi byose twabonye, ingoro yikubuye neza, isigaye ishashagirana, ni ukuvuga ngo Roho Mutagatifu niyo utamuhamagara, kuko ari umurimo we kuguturamo, wiyabonye hamaze gutungana, arahaguruka akaza agatura muri roho yawe. Ikikubwira ko yakugezemo ni iki? Utangira kumva ibintu ukundi. Nimvuga kumva ibintu ukundi, ntugire ngo niba abandi bavuga ngo baramwumva mu birenge, ngo baramwumva mu mugongo no mu mutwe. Uriya baba wumva no muzimu, kuko Roho Mutagatifu ntateye atyo, ntabwo agenda mu muntu. Ahubwo ikibikubwira, utangira mbere na mbere kuryoherwa n'ijambo ry'Imana, kandi warisoma ukumva uraryumva, ko nyine Roho aba ari kwigisha, ko niwe utwigisha, nicyo Yezu yamuduhereye. Uryoherwa n'ijambo ry'Imana kandi warisoma ukumva uraryumva. Ndabibabwira je, Bibiliya nayisomye inshuro 2 ndi umusore. Nayisomye inshuro 2 nirangiza, bikakuryohera rwose, ukumva waryama ukumva ntiwavamo, kandi ukumva ibintu urabyumva pe, nta muntu ugusobanuriye, ukumva urabyumva, ukumva urabibona uko biri. Ukaryoherwa n'isengesho, isengesho rikakuryohera ku buryo rwose iyo winjiye mu isengesho uba wumva koko uri muganira n'inshuti yawe, wasabanye, kwakunda uganira n'inshuti yawe, ugaseka, ukishima, ugataraka, kumva koko uranezerewe kuko uri kumwe n'inshuti yawe. Ukanezerwa, isengesho rikakuryohera rwose, ukumva riraryoshye kurusha ubuki. Sinzi niba ari bwo buryoha cyane, ariko rirakuryohera. Ikindi, ugatangira kuryoherwa n'abantu, ugakunda abantu nabo utakundaga, kumva urabakunze. Sekana ngo nsigaye nganira nawe nkumva nta kibazo, ko dusigaye duhura nkumva nta kibazo, kandi ubundi mwarahura gukumva ibikoba birakutse. Ndibuka umwana w'umukobwa twasenganaga mu ikoraniro Florida nyuma ya jenoside, yari umwana w'imfubyi, yamaririje, ababyeyi be barabishe muri jenoside. Hakaba rero abantu bamwakiriye, ariko buri gihe akaza kumubwira baranyanga, ntibankunda, akavuga. None umwana ntangira kugenda muha imyitozo, atabizi. Nyine urumva umwana hari igihe udahita umuhishurira icyo ushaka kugeraho, agenda mu twitozo buhoro buhoro, twitozo buhoro buhoro, twitozo nyine two kwitagatifuza. Noneho umunsi umwe ndibuka twahuriye i Remera, hari ahahoze isoko kera, turimo dusiganwa twese tujya mu isengesho,
noneho ambonye ahita Faustin ngo urabizi sha Faustin ni nako yavuze urabizi sha Faustin ni abantu basigaye bankunda basigaye ari abana beza basigaye ari abataka none barangije yitwaga Jose abaza niko sha Jose ati icyo bagukorera batagukoreraga ni igiki gasa nagashubije ubwenge kugiye ngo ntacyo ntabwo rero abantu bahindutse ahubwo ni wowe wahindutse wakira Roho Mutagatifu Yezu guturamo usigaye wumvisha amatwi ya Yezu ukumva ibyo bavuga ni byiza ukarebesha amaso ya Yezu ukabona ni beza ukavugisha ururimi rwa Yezu ibyo uvuze bakabikunda ntabwo ari bo bahindutse ni wowe wahindutse ngibyo bikubwira ko Roho Mutagatifu yakugezemo ikikubwira ko mutari kumwe cyo ndumva nabivuze hari ubushize ariko wenda ndabisubiramo ntacyo bitwaye nuko mbere na mbere ubihirwa n'isengesho ukabihirwa n'ijambo ry'Imana ntabe hari wakubwira ngo umusomere umushakire umurongo runaka muri Bibiliya ibindi bitabo byose ukabisoma ariko Bibiliya ukagira ngo irimo uburozi ukabihirwa n'abantu dore uko gisa dore uko kireba umva uko kivuga bakibonye abantu bakakubihira ntuzasanga mu magambo ari mu kanwa kawe usamenye ko nta Roho w'Imana muri kumwe kuko ayo magambo ntashobora gusohoka mu munwa urimo Roho w'Imana. Ikindi rero kituma tugomba gukubura tugakuraho biriya bihango Yezu yarakitubwiye mu Ivanjiri ya Luka umutwe wa 11 umurongo wa 24 kugeza 26. Yezu aratubwira ati iyo rombi ivuye mu muntu iragenda ikazirira ahantu hagasi igashaka uburuhukiro ikabubura nuko ikibwira iti reka nsubire muri ya nzu yanjye nahozemo. Nabwiye ko nyine umuntu atabaye ingoro y'Imana aba ingoro ya shitani. Kansubire muri ya nzu yanjye nahozemo. Yazi karunguruka igasanga yanzi kubuye iteguye. Igasubirayo ikajya kuzana izindi roho mbindwi ziyitambukije ubugome. Zikaza zikahatura imimerere ya nyuma y'uwo muntu ikarushaho kumwako. Nuko Yezu atubwira. Icyo rero abantu wenda bamwe batumva wenda hari ababyumva ariko ubwo abongeye kubwira n'abatabyumva Yezu avuga ngo ikubuye iteguye sanga abantu baza batisi rombi zijya guturana wakubuye hateguye gute. Niba bya bihango byayo igarutse igasanga biracyahari kuri yo haba hakubuye hateguye kuko iyo niyo miteguro yayo niwo mukuburo wayo. Niyo mpamvu uzasanga kenshi uzahora uzunguruka mu masengesho wagera mu isengesho kubera ko isengesho rifite imbaraga rikayikubita ikiruka wagera mu rugo ikaba yagarutse kuko wa muteguro wayo uracyateguye. Iyo miteguro yayo rero tuyikuremo dutegurire Roho Mutagatifu. Iyo roho rero yawumaze kwikuramo ibyo byose ukayitunganya Roho Mutagatifu araza agatura. Ntabwo Roho Mutagatifu azayigendera, ntabwo ari umushyitsi uzangwa araraho buke yagiye agire, araza agatura. Gusa ikibazo cya Roho Mutagatifu nge kintera impungenge kuko mu butatu butagatifu buriya ndamutinya kuko Yezu we ashobora kuza akakwinginga akaguhendahenda mu byaha byawe reka ibi gira gute
kubw'Imana akabona urabyemeye bivuyemo. Ariko Roho Mutagatifu nuko nyine yicarira hariya, ugategura, ugakubura, ugasukura, ukagira gute, hamara gutungana akaza agatura. Ariko nanone wakongera kugarura wa mwanda. Uko ugenda uwinjiza, ashobora kugenda yihangana buhoro buhoro agira ngo uzawukuraho, ejo kwinjiza undi ugira ngo uzawukuraho, ariko hamara kongera kunuka, akongera akanyonyomba akisohokera, akigendera. Ikikubwira yuko yagiye uzasanga buri gihugu ngo disi kera narasengaga nkumva ndanyuzwe, disi kera nasomaga Bibiliya, disi kera byagendaga gutya. None se kuki utibaza impamvu bitakigenda uko byagendaga? Nuko yigendeye, kuko nta gusezeraho, aranyonyomba akigendera, agategereza kuzongera gutunganya, wakongera gutunganya akagaruka. Worohe rero, Roho Mutagatifu ni ufatanya na roho yacu, na roho yawe, gusengera Imana muri wowe mu buryo buyikwiye, nk'uko twabibonye, mu buryo buyikwiye. Niba ushobora gusengera Imana muri wowe mu buryo buyikwiye. Ku bijyanye n'isengesho nanone, kuri icyo kintu Yezu yabivuzeho abibwira mu Mafostina, yaramubwiye ati Kiliziya yabagiriye neza, ko Kiliziya nyine n'umubyeyi, ibashyiriraho urutonde, ariko urwo rutonde siyo masengesho. Ibiramambu nuko hari abantu batondagura urwo rutonde, aho kugira ngo rubabere isengesho rukangeraho ari ibitutsi. Kuko iyo tondagura urwo rutonde mu mutima wawe harimo ibintu bibi, ntabwo rwa rutonde rungeraho ari isengesho, ahubwo rungeraho ari ibitutsi. Rutonde ni amasengesho nyine Kiliziya twigisha, dushobora kuyahindura isengesho cyangwa tukayahindura ibitutsi. Niba tuyavuga imitima yacu ari myiza, aragera kuri Yezu ari isengesho. Ariko niba tuyavuga imitima yacu ari mibi, aragera kuri Yezu ari ibitutsi. Yamuhaye urugero igihe kuri Mashami baririmbaga Ozana Ozana ni hasingizwe uje mu izina rya Nyagasani, aramubwira ngo we yumvaga bavuga ngo nabambwe nabambwe nabambwe, kuko nibyo byari mu mitima yabo. Imana ireba rero si amagambo meza tuvuga, ireba umutima asohokamo. Isengesho ku Mana ni ibiri mu mutima, ntabwo isengesho ku Mana ari ibyo tuvuga. Icyo kintu ukimenye, ntabwo isengesho ku Mana ari ibyo tuvuga, isengesho ku Mana ni ibiri mu mutima, kuko Imana ireba umutima. Hanyuma nanone dukomeje ku bijyanye n'isengesho, tugomba kwibuka yuko Yezu ntabwo tumusengera hanze yacu, tumusengera indani muri twe, usanga abakristu bamwe, ntabwo ari bose ariko bamwe cyangwa benshi, basa nkaho bumva Yezu hari ahantu ari, bagomba kugenda bakamusenga ubundi bagataha, bakajya ku Kiliziya bakamusenga bakamusigaho bagataha, bagera iwabo bakikorera ibyo bishakiye, bakazongera gusubira ku Kiliziya kumusenga, nanone bavayo bakirenga umuryango wa Kiliziya bagatangira gukora ibyo bishakiye. Nigeze kubibaza abakristu nandi muri paruwase
paruwase ya ndayibagiwe ya Gakoma. Muri paruwase ya Gakoma abakristo bari buzuye kiliziya, ndabarenda baza niko mw'abakristo bati kubera iki mu kiliziya mwamwitonze mwabaye abamarayika ubanza no wagukubita urushyi utamusubiza. Baransubiza bati nuko tuba turi imbere ya Yesu. Nibyo gusa bituma mwitwara neza. Bati rwose nibyo, twemera yuko mu kiliziya Yesu hatuye ari ingoro y'Imana, icyo gihe rero tugomba kwitwara neza. Barambwira, barangije ndabaza nose mwe abakristo bati muri Ukaristiya muhabwa ndi? Bati duhabwa Yesu. Mwese iyo murenze umuryango wa kiliziya ko mutangira kuvuga amateshwa, mugatangira kujya mu mazimwe, mugatangira kujya mu matiku, mugatangira kujya mu nzangano, Yesu mwamuhawe agasigara mu kiliziya, mwamuhabwa ntimumutahane. Usanga rero kenshi dusa nkaho tumuhabwa tukamusiga mu kiliziya, amasakaramentu twayahabwa tukayasiga mu kiliziya, mbese ibintu byose bikaba biri mu kiliziya, twebwe tukitahira tukajya tuza tubisanga mu kiliziya. Banza ari nayo mpamvu shitani yagize imbaraga zo kuzifunga, kubera yuko nigeze kubibabwira ko zigeze kubincyurira zimbwira ngo ese ubundi izo kiliziya zanyu ntarazifunga hari ikindi mwajyaga kuzimaramo uretse kujya kunukira iyo Mana yanyu? Ariko urumva iyo nyuro ya shitani koko, hari ikindi mwajyaga kuzimaramo uretse kujya kunukira iyo Mana yanyu? Bene ayo masengesho rero abantu basengera hejuru y'ibyo bintu nababwiye batabanje kubivanamo, batabanje kwisukura, gusukura roho zabo n'imitima yabo cyangwa imitima yabo, barakoreyeho n'ibyo bihango ntibabashe kubikuramo, nibo bahura n'akaga ko kuba abakozi ba Sekibi yiyita Imana. Abakozi ba Sekibi yiyita Imana, kuko baba bagiye kuyipagasaho nka wa mwana w'ikirara wagiye guhakwa ku mworozi w'ingurube. Erega burya nicyo bitubwira no kujya guhakwa kuri Sekibi. Tuva ku Mana tukajya guhakwa kuri Sekibi, kubera rero ko idashobora kukwita umwana wayo, kuko ntiyakubyaye, ntiyakuremye, ntiyagize gute, ikwita nyine umukozi wayo kandi ikagukoresha nk'umukozi koko. Uzarebe nyine uko bakoresha nk'abakozi. Nta bakozi batakora ibyo yababwiye, ikabiyereka nyine aho ibera Sekibi, nubwo ibibabeshya ko ari Imana. Nukuvuga ngo rero Sekibi iyo yitiriye izina ry'Imana usanga abantu bayihombokaho, ikabakorera ibitangaza kuko irabishoboye. Ntabwo yuko bari abamarayika ububasha bari bafite mu ijuru, wenda hari igihe tuzabigarukaho nkagenda mbereka buri mutwe ububasha wari ufite mu ijuru n'ibyo wakoraga, kuko ububasha ubushobozi plutôt, ububasha n'ubw'abantu, ubushobozi bari bafite, imbaraga bari bafite, bazikoreshaga ibyiza, ubu rero bazihinduriye mu gukora ibibi. Shitani rero mu kwiyitirira Imana niyo mpamvu nyine bayita Sekinyoma, bakayita ibiki, mukibwira hari yuko kuba Sekinyoma hari uko kuba Sekinyoma no kuvuga ibintu bicuritse. Si ukuvuga ko bitabaho, kuko nk'ubu ntabwo yakubwira ko Yesu atabaho, ikubwira ko ariho, ikakubwira ko ari umunyampuhwe, ikakubwira ko ari urukundo, ikakubwira byose, ariko ikabicurika nyine ikiyita Yesu. Urumva ko ibikubeshye, ariko utabizi wagira ngo irimo irakubwira ukuri. Reka turebe mu Ivanjiri ya Matayo umutwe 24, duhere ku murongo wa 23 tugeze 25, twumve icyo Yesu atubwira. Nuko rero nihagira ubabwira ati dore Kristo ari hano cyangwa ari hariya, ntimuzabyemere,
koko hazaduka abiyita Kristo, haze n'abahanuzi b'ibinyoma, bazerekana ibimenyetso bikomeye, bakore n'ibitangaza byayobya ndetse n'abatowe bibaye ibishoboka. Dore ndababuriye hakiri kare. Umbe Yesu ko asoza avuga, dore ndababuriye hakiri kare. Utumva uwo muburo rero akazagwa mu mutego, ntabwo azavuga ngo Yesu ntiyabimubwiye. Kwavuga ati hazaduka, ndabisubiramo. Nuko rero nihagira ubabwira ati dore Kristo ari hano cyangwa ari hariya, ntimuzabyemere. Igiteye agahinda, uyu munsi barakubita ibigoma hirya hariya bati hari Yesu ukora ibitangaza, hari Yesu utanga urubyaro, hari Yesu utanga abagabo, hari Yesu utanga abagore, hari Yesu utanga amafaranga, hari Yesu utanga imodoka, hari Yesu utanga diplome, hari Yesu utanga visa, hari Yesu mwese mugahurura bavandi. Ariko tujye tureba n'itandukaniro ryabo ba Yesu. Mu mavanjiri uko arane mwasomye, niyo mwigeze musoma Yesu abwira umuntu ngo nkurikira nzaguha iki? Nzaguha inkoko, nzaguha ubutaka, nzaguha iki? Nkurikira nzaguha iki? Ni hehe? Nge ntaho nasomye. Ahubwo aho nasomye ni uko avuga ati mushaka ubwami bw'Imana, ibindi muzabyongererwa. Ahandi nasomye ni uko avuga ati ushaka kunkurikira mbere na mbere yiyange yikorera umusaraba. Ahandi nasomye ni uko abwira wa musore w'umukungu washaka kumukurikira, akamubwira ati mbere rero shaho ndakubona ko ushaka kunkurikira, ariko niba ushaka kunkurikira genda ugurisha ibyo utunze byose, ubigabanya abakene, hanyuma uzunkurikire. Mwoka byaramwe mu nteze amatwi umuntu uza ahantu yasomye. Yesu abwira umuntu ngo nkurikira nzaguha iki kijyanye n'ibya hano ku isi, azambabarira handangire. Ibyo rero bizakwereka ko abo ba Yesu batandukanye. Yesu original na Yesu pirate uzahitamo. Kuko original avuga ati original ntashobora kudushikisha ibintu, ko ibyo yaremye byose nitwe yabiremeye. Ntabwo rero uyu munsi yaza kubidukangisha ngo nitutamukurikira ntabiduha, cyangwa nitumukurikira biduhe, kandi ari twe yabiremeye, yarabitugabiye tukiremwa. Ayo makosa ntiyayakora. Ahubwo dusaba kubyigomwa kugira ngo tumukurikire. Ariko pirate we wiyitira izina rya Yesu, arabizi ko abantu batamukunda, agomba kugira icyo bita ubuhenda abana, abashukisha ubuhenda abana, ibishuku. Nkuko nyine ushobora kuba, tuvuge n'urugero, ndavuga nk'abagabo, niba umugabo afite umugore we, ntabwo bajya kuryamana ngo amubwire ngo agira ibya agomba kumuhongera kugira ngo bakunde baryamane. Ariko utari uwawe kugira ngo umubone, wawe ashobora kuba agenda n'amaguru, utari uwawe ukamugurira imodoka. Wawe yambaye igitenge cya musazi, utari uwawe ukamugurira wagisi. Niba ari wagisi sinzi uko basigaye babyita. N'ibindi. Kuko uramuhonga kuko atari uwawe. Na shitani rero izi ko abantu atari abayo. Igomba rero kugira ibyo ibahongerera kugira ngo bakunde bayikurikire. Ikindi bigamije biriya bintu, ubwo ndi kuri izo nyigisho igenda itanga, wenda iby'inyigisho reka mbe mbiretse gato turaza kubibona haruguru. None Yesu akatubwira ati nuko rero ntihagira ubabwira ati dore Kristo ari hano cyangwa ari hariya, ntimuzabyemere. Koko hazaduka abiyita Kristo. Haze n'abahanuzi b'ibinyoma, bazerekana ibimenyetso bikomeye, bakore n'ibitangaza. Bantu mwirukira ibitangaza, akazi kanyu.
ariko igitangaza kiruta kuba Yezu umuhabwa mu karisitiya ni ikihe kuko muba mujya gushaka? Bakore n'ibitangaza byayobya ndetse n'abatowe bibaye ibishoboka. Ibitangaza byayobya n'abasaseredoti n'abihaye Imana bibaye ibishoboka, kandi hari abayoba. Mujya mubabona se? Ubona padiri amari mu gipadiri imyaka 5 ingahe akavamo akagenda heze n'abayayobye. Byayobya n'abatowe bibaye ibishoboka. Abatowe n'abasaseredoti n'abihaye Imana bisigaye bibayobya. Nibi Bibiliya bayigira simbizi. Yezu rero aratwereka ko ibi bintu dukwiriye kubyitondera, kuko arasoza ku murongo wa 25 avuga ati, dore ndababuriye hakiri kare. Nanjye ndakuburiye muvandimwe. Ni Yezu wakuburiye, ariko mbigusubiriyemo kuko Yezu aravuga ati, dore ndababuriye hakiri kare bitaraba. None bitugezeho disi. Abo bantu rero, iyo shitani yiyitiriye izina rya Yezu, kuko igihe turimo nyine iturufu shitani ifite ni ukuyitiriye izina rya Yezu, izina rya Bikira Mariya n'izina ry'Imana Data, ikayobya abantu. Iyo rero imaze kubayobya, bigisha inyigisho za sekibi. Inyigisho za sekibi turabibona mu ibaruwa ya mbere Mutagatifu Paulo yandikiye Mutagatifu Timote. Ibaruwa ya mbere Mutagatifu Paulo yandikiye Mutagatifu Timote, amubwira, iyo urebye iyo baruwa ubona ari nk'ubuhanuzi yamuhanuriraga. Ureke bwa bupfumu birirwa babeshya ngo n'ubuhanuzi. Kandi Paulo ntabwo abivuga avuga ko ari ibitekerezo bye cyangwa ko ari amarangamutima ye. Dore uko atangira avuga. Aravuga ati, umutwe uravuga ati, uravuga ngo kwitondera abigisha b'inyoma. Agaterura agira ati, Roho Mutagatifu abivuga yeruye ko mu minsi y'imperuka bamwe bazihakana ukwemera, bishinge ababashukisha ibinyoma, maze batwarwe n'inyigisho zikomoka kuri sekibi. Abivuga yeruye, zikomoka kuri sekibi. Bahenga ubwenge n'abanyabinyoma, buje uburyarya, kandi basabitswe n'iyo ngeso ku mutima. Abo bantu babuza abandi gushyingirwa cyangwa kurya ibiribwa bimwe na bimwe, nyamara Imana ariyo yabiremye kugira ngo abayoboke bayo n'abandi bazi ukuri bajye babirya bayishimira. Koko rero ikintu cyose Imana yaremye ni cyiza. Nta kiribwa gikwiriye kuba umuziro niba cyakiranywe umutima ushimira. Ijambo ry'Imana n'isengesho biragitagatifuza. Ibyo byose nubisobanurira abavandimwe, uzaba ubereye Kristo Yezu umugaragu mwiza, utunzwe n'amagambo y'ukwemera n'inyigisho ziboneye. Witabiranye ubudahemuka. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bavandimwe, murabona uburyo Paulo Mutagatifu abitubwira. Akatubwira ko abo bantu bagenda bigisha inyigisho za sekibi. Ushatse rero wabibona. Izo nyigisho wazibona. Kuko niba Yezu yaraje atubwira ati, mushaka ubwami bw'Imana. Undi akaza avuga ati, nimuze mbahe ibintu. Ese ibyo ntibiba byumvikana koko? Nubwo waba uri impumyi, ibyo ntiwabibona. Nubwo waba uri igipfamatwi, ibyo ntiwabyumva. Ntiwakumva yuko uwo nguwo ari uje kuvuguruza Yezu. Ko shitani ikibereho ni ukuvuguruza Yezu. Ikibereho ni ukuvuguruza Yezu.
iramuvuguruje. Ntuwo kuvuga ngo Yesu ntacyo yigeze abaha, nimuze jyewe mbahe ibiribwa, mbahe ibyo mwambara, mbahe amamodoka, mbahe amazu, ibyo se irabibaha se muzabijyanamwo kanyagwamwe? Kwibashuka ko ari wewe Sekibi irabibaha, ejo mubiyisigire, izabishukisha abana banyu, ibyo nabo babiyisigire, ibishukisha abuzukuru babiyisigire, ibishukisha ubuvivi, gutyo igenda ibibashukisha kugeza igihe isi izagira ite, izashirira. Muri mbukane nayo. Ikakwibagiza ko uri ikiremwa, uri umutegetsi, uri umugenga w'ibyaremwe byose. Ikaguhindura amayibo ukajya wirirwa uyisabiriza, kandi uyisaba ibyawe Imana yakugabiye bikiremwa. Uyu munsi ukaba wirirwa ubisaba iyo Sekibi. Izo nyigisho rero jye nazishyize mu bice bibiri. Hari igice cya mbere muzasanga bigisha bavuga ni muze musenge, Imana irabaha amazu, irabaha amamodoka, irabaha abagore, irabaha abagabo, irabaha ibintu. Icyo kigamije ni ukugira ngo abantu bakure urukundo rwabo ku Mana, ahubwo bakunda ibintu. Boye kujya bajya gusenga kubera urukundo bakunda Imana, ahubwo bajye gusenga kubera urukundo bakunda ibintu. Urumva icyo gihe Imana mwamaze gutandukana. Hakaba rero n'ubuhanuzi bw'ibinyoma nyine Yesu yatubwiye, nabwo icyo bugamije ni ukubiba urwango mu bantu. Ko Shitani irabizi neza, Roho Mutagatifu ntashobora gutura mu mutima urimo urwango. Shitani nayo ntishobora gutura mu mutima urimo urukundo. Kugira ngo ibone aho itura rero, igomba kugenda ibibamo urwango, ibapakuramo urukundo, ibapakiramo urwango, ibapakuramo urukundo, ibapakiramo urwango. Uti gute? Niba umuntu aza kuganura ati barakuroze cyangwa bazakuroga, cyangwa hari umuntu ugiye kukuroga, niyo atakubwira uwo ari we, uratangira kumushakisha. Numushakisha uramukunda, ndakurahiye, urwango rurazamuka muri wowe. Shitani bibonye intebe yo kwicaraho, none iguponde neza nkuko baponda ifarini ngo bakuremo umugati. Iguponde byanyabyo. Iguponde kuko nabikoresha bose irabanza ikabaponda. Muzumva ubuhamya batanga, ikabaponda hahandi basigaranya kuko ko guhumeka gusa. Kagira gutya iti ndi Imana, bya bindi byose ndabigukijije, genda unkorere. Suko zibigenza, ikagushuka nyine ni Sekinyoma. Ukagenda ukajya wirirwa uhagatwa, utanga ubwo buhamya. Hari no nigeze kumva atanga ubuhamya ngo Imana yatangiye kumukoresha ari indaya. Ariko abantu banza ubwenge bwabo banza bwarapfuye. Koko umuntu akakubwira ngo Imana yatangiye kumukoresha ari indaya cyangwa yatangiye kumukoresha ari umujura, ntumva iyo Mana ikorana n'indaya iyo ariyo. Umva na Shitani haraho igerageye nkabona irengana, kuko abantu bararindagiye. Ntumva iyo Mana ikorana n'indaya iyo ariyo. Nuko nukuvuga ngo rero ibigamije kugenda, hari igihe tuzabivuga ku buryo burambuye, ubundi agenda aminyuraho nigendera. Nanone Paulo Mutagatifu akavuga ati abo bantu babuza abantu gushyingirwa. Donc uzasanga isakaramento ryo gushyingirwa batariha agaciro. Shobora nk'ubu kava muri kiliziya warashyingiwe, warahawe isakaramento, wagera bati umugore ufite cyangwa umugabo si wawe, bakamugutesha bakaguha undi. Gose isakara gushyingirwa urumva hari icyo bivuze kuri bo. Uretse yuko ni karande nyine n'umukuru wa mbere wabo ntiyashyingiwe, ibyo birazwi. Isakaramento ryo gushyingirwa nta gaciro rigira. Nanone akavuga ati babuza abantu kurya ibiribwa bimwe na bimwe, kandi ari Imana yabiremye, abana bayo n'abandi bazi ubwenge bajye bayibirya bayishimira. Tekereza, wasoma amagambo nkaya avuga ntukarye iki, ntukanywe iki, ntukagire gute.
mperutse gutanga ikiganiro kuri Radio Mariya narabisobanuye bihagije, niba hari abagikurikiye baracyumvise. Ndimo mvuga ku kirirwa gitera abantu rwaserera ngo inzoga ni icyaha. Muzambarize nama, inzoga ibaye icyaha, Yezu yababarirwa mu ruhe ruhande rw'abantu? Yababarirwa mu ntungane cyangwa mu banyabyaha? Kw'icyo gihe abariwe munyabyaha wa mbere kubera yuko yakoze inzoga aranayinywa. Yarayikoze. Hari abo bajya babeshya ngo yakoze divayi z'imitobe. Neza divayi y'umutobe bahe muzayinshakire. Umuhanga uzi gushaka azanshakire divayi y'umutobe. Ko Yezu ntabwo yigeze akora ji, yakoze vin. Divayi bivuga umutobe wagiyemo umusemburo. Iyo nta musemburo urajyamo uba ari umutobe. Iyo hagiyemo umusemburo biba bibaye divayi, ari byo bivuga inzoga. Nta handitse rero muri Bibiliya zose nasomye, ntaho nabonye handitse ko Yezu yakoze umutobe. Nta na hamwe. Muzahanshakire muhanyereke ahantu Yezu yakoze umutobe. Reka tujye tumenya ukuri. Turi mu bihe biruhishe. Bavandimwe rero, ubwo twarimo tuvuga ku isengesho, ibyo byose nibijyana n'isengesho kuko uba ugomba kubisuzuma ukareba ese kuko isengesho rigomba gushingira nawe ku kindi kintu cyitwa ukwemera. Ntabwo ushobora kuvuga isengesho mu kirere ridafite aho rishingiye, ridafite ukwemera rishingiyeho. Ntabwo ibyo bibaho. Ku Imana wemera ifite ishingiro ryaho isengerwa, ifite umuryango uyisenga, ifite umuryango yatoye yatoranije isengerwamo. Ntabwo izerera ngo ihure n'ibihurura byose ngo birayisenga. No, ntabwo ari byo. Ntabwo ari byo. Ndabisubiramo ngo ntabwo ari byo. Gutaha tuzabibona, narabiteguye aho nzavuga umuryango nyakuri w'Imana, kuko urahari. Ntabwo ari ukugenda muri gihogera ngo nahari abarasenga, nahari barasenga. Si byo basenga, urabizi wowe, uzi ibyo ari byo. Ibyiyita Imana byose wagize ngo ni Imana yo mu ijuru. Ntabwo ibyiyita Imana byose ari Imana yo mu ijuru. Imana yo mu ijuru ni nyacyubahiro, ifite uko iteye, ifite uko ikora, igira gahunda, igira umurongo, ntikorera mu kajagari. Ntabwo yirirwa yabira yabaye mayibobo. Ntabwo Imana yo mu ijuru hari injajwa yirirwa ijajwa, aho inyuze hose igenda ijajwa mu babonetse n'abatabonetse. Ntabwo ari byo. Imana yo mu ijuru, umugenga n'umutegetsi w'isi n'ijuru, biraza kujajwa kuri Faustin ngo dore kanaka yakoze ibika. Baba we, muvandimwe nteze amatwi, ndagira ngo nkubaze ikibazo, wenda ukisubize cyangwa uzakinsubize mu bibazo. Wakubwira gushaka inshuti, uzakinsubize. Washaka inshuti y'injajwa? Nusanga washaka inshuti y'injajwa, uzasenge n'Imana y'injajwa. Ariko nusanga utashaka inshuti y'injajwa, uzareke gusenga n'Imana y'injajwa, usenga Imana y'ukuri. Kwisengesho rero nkunda gusojesha, hari naryo n'ubundi turi busojeshe. Impamvu nabitekereje ntyo, nibyo nababwiye nyine yuko umuntu akora, nkora ibyo ntekereza ndabikora. Ikimbwira ko byavuye kuri wo mutagatifu n'imbuto byera. Iyo biteza imbuto ndavuga ntubwo byara amarangamutima yanjye, kuko umuntu nyine bita amarangamutima yanjye, ariko hakaba n'ibyo roho mutagatifu ashobora kunkoresha nk'uko yabikoresha nawe n'undi. Ikimbwira rero bivuye kuri wo mutagatifu ni imbuto byera. Ntabwo ari uko nabiteguranye ubuhanga cyangwa se nasenze kurusha abandi cyangwa nagize gute, oya. Ni muri urwo rwego rero natekereje ndavuga ntariko kuri ibi biganiro wajya usoza n'isengesho, ariko ngamije cyane cyane kugira ngo abantu batinyuke, cyane cyane isengesho ryo kwirukana shitani, batinyuke barikore,
kubwo bubasha mwese murabufite, mwarabatijwe, mwarakomejwe, muri abasaserdoti, muri abahanuzi, muri n'abandi. Abantu babitinyuke. Icya kabiri mvuga nti rishobora gufasha abantu. Hari ubuhamya rero nagiye mbona bwabo ryagiye rifasha, nigeze kubuvuga, hari n'ubu hari ubwo nkibona. Nkavuga nti rero kugira ngo rigufashe bisaba yuko iyo urigezeho utaritega amatwi nk'uko umuntu atega amatwi ibisanzwe, ahubwo nawe winjira mu isengesho tugafatanya gusenga, ugategura umutima wawe tugasengana. Icyo gihe nibwo rishobora kugira icyo rigufasha. Ariko uriteze amatwi gusa wibereye mu bindi mu biki, ntabwo mu by'ukuri kuko nyine ntuba wasenze, wateze amatwi gusa ibyo Faustin avuga bisanzwe, ariko ntabwo uba wasenze. Ariko dufatanije gusenga bishobora kugira akamaro, kandi nawe bikaguha imyitozo kugira ngo ejo bundi uzashobore gufasha abandi. Kuko icyo nifuza nuko twafasha abantu kuva mu buyobe, tugafasha abantu kuva mu ntege nke, mu musinziro, abantu bagakanguka, abantu bagatandukana na shitani, bakamenya ko gusenga inyungu yabyo nuko uzaba mu ngoma y'Imana, nuko uzabana n'Imana imbona nkubone. Kugira ngo rero tuzabane n'Imana imbona nkubone, nuko dutangira kubana nayo tukiri hano ku isi. Ariko nubana na shitani uri hano ku isi, ntabwo uzavuga ngo uzava ku isi ujye kubana n'Imana. Ku Imana muzabana kuko wakoze iki? Wakoze ugushaka kwayo, warwanije umwanzi wayo, waramutsinze, ukazajya kuvuga amacumu. Nicyo cy'ingenzi. Erega akanya turi kuri iyi si muvandimwe n'ubusa, birenze n'ubusa. Sinzi icyo navuga kiri hasi y'ubusa ukurikije utwaka tumara. Niyo wamara imyaka 5,000 ku isi, ntacyo yabivuze ku buzima butazarangira. Birababaza rero kubona utwaka tw'ubusa umara hano, ibyo wita ngo ni ibyishimo by'isi, ubigurana ububabare bw'iteka, ugahitamo kwishima muri ako gahe k'akanya gato, ukazababara iteka ryose. Ukazababara iteka ryose. Byaba biteye agahinda, byaba birutwa nuko waba utarabayeho. Kuko utarabayeho ntacyo byaba bitwara. Ariko niba waragize ibyago byo kubaho, mbyita ibyago, kuko icyo gihe kuri wowe kubaho byaba ari ibyago. Utekereza utyo kubaho byaba ari ibyago. Kuko nyine biba bizagukurira ibyago bidashira. Hari umunsi umwe buriya nibinkundira bijyanye wenda ningira ubushobozi bwo kuzajya nshobora gukura ibyo nafashe mu rugamba ku makasete, kuko murabizi ko kera twafatiraga ku makasete. Ngashobora wenda kubishyira ku ikoranabuhanga bigakunda, sindagira ubushobozi bwo kubigerageza. Umunsi nabigerageje bigakunda, nzajya mbashyiriraho tumwe bimwe muri izo ntambara mba naragiye ndwana na Sekibi. Nimwumva amaganya zifite yo kuba mu muriro, mukumva agahinda zifite, iyi si wayizinukwa, nta nubwo wakongera kuyikunda. Ntabwo wayikunda, wayizinukwa. Nigeze kubabwira kamwe, nakansekeje nyine gahora kansetsa, ariko ndababwira kandi ako nakababwiye singasubiramo. Nakandi k'umugabo wari umurozi, ariko n'umugore w'akaroga.
ubwo rero twaragafashe turagakubita tukakubise ko nyine ikikubwira akazimu nyine iyo ukabajije, kuko icyo tuba dukeneye cyane muri urwo rugamba kiba kidufitiye n'akamaro ni ukumenya amabanga y'ibyo kwa Rusiferi bapanga kugira ngo tubisenye. Wakabaza rero uti kwa Rusiferi murapanga iki? Ngo rega je byo kwa Rusiferi simbizi, ngo je nari umuntu, ngo nuko ndapfa, nuko rero kavuga nyine ngo nari umugabo, ngo mfite umugore, ngo umugore wanjye yararogaga, ngo nanjye nkaroga, ngo hanyuma rero ngo umugore wanjye ngo arandoga, ngo ndapfa, ngo nyine ngo ubu nagiye mu muriro, ngo none ngo bari bantumye kuri uyu muntu ngo mwice. Nuko tekereza, wibaze kuba mu maganya nk'ayo waramenye Yezu, ukamwitesha, ukitesha ibyishimo by'ingoma y'ijuru, ukajya mu gahinda k'inyenga, ukajya mu gahinda k'inyenga. Ni ibibazo bikomeye. Uretse ahangaha n'ibinkundira, hari ako nafashe ejo hari kuri telefone kari mu muntu wo muri Nyaruguru, turagashiririza kuri telefone, n'ibinkundira nako ndaza kugashyiraho muzakumve, mwumve ukuntu buba bwara, wibaze ukuntu uzagorwa nk'uko nguko. Wibaze n'ibinkundira wenda ndagashyiraho, ariko nibidakunda ubwo nzabikora ikindi gihe ikoranabuhanga rizaba ryanshobokeye. Reka rero nk'uko bisanzwe dusoze dufatanya isengesho ryo gusenya ubwo bubasha bwa Sekibi bugumya bwigaragura mu bantu, buza kubashuka, buza kubabeshya. Rwose birababaje kuko muri iki gihe turimo Sekibi zarahagurutse kandi abantu bararangaye, zahawe imbaraga nuko abantu barangaye. Ntabwo abantu rwose ibintu by'Imana barimo kugenda babifata nk'imigani, nka kera habayeho basoma ijambo ry'Imana bagasa n'abasoma ikinyamakuru, ntibumve ko ari ibintu biriho. Ariko Nyagasani namfasha, umunsi umwe nzagenda mbishyiraho muzumva, uzashaka azumva, nta mpatira ngo abyumve, ariko uzashaka azumva. Icyo mfa nuko ibyo namenye bimenyesha abantu, abashatse bakabyumva, abatabishatse ibyo bikaba ari akazi kabo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ndagusingiza dawe nyir'ubutagatifu ko waturemye ukadushyira kuri iyi si, ukatugira abagenga n'abategetsi b'ibyo waremye, ariko uteganya ko tuzahaba igihe gitoya, kubera ko tumaze gucumura twivukije paradizo tujya muri tije mu mirimo nsimburabucibwe. Ugateganya rero yuko iyo mirimo nsimburabucibwe uzayitwaramo neza, ari uzajya mu byishimo wari waraduteguriye icyaha kitaraza. Ndagusaba rero dawe nyir'ubutagatifu kugira ngo impuhwe zawe zitumanukireho, ziduhe imbaraga zo gutsinda ibishuko, ibigeragezo n'imitego ya Sekibi. Ziduhumura amaso kugira ngo tubone, zituzibura amatwi kugira ngo twumve, ziduhe ubwenge kugira ngo dushishoze. Ndakwinginga dawe nyir'ubutagatifu, ubutabera bwawe bucira urubanza Sekibi ku bibi byose ikorera ku isi, ku bishukishukisha b'isi, ku binyoma ibabeshya no ku mitago ibatega. Mubyeyi w'impuhwe Bikira Mariya, ndagutumiye kugira ngo uze dufatanye wa murimo Imana Data yagushinze wo gukandagira no kumena umutwe wa Sekibi, ubifatanije n'abana bawe, kugira ngo twebwe abana bawe udutinyure kandi udutoze gukandagira no kurasa tudahusha umwanzi, tumuhinguranye tumumeneshe
ave ku isi Imana yatugabiye ajye mu nyenga y'umuriro, kugira ngo iyi si tuyibeho dusingiza Imana yayiremye. Nyagasani Yezu Kristo watsinze urupfu, watsinze icyaha, watsinze shitani, ndagusanga urambure ikiganza cyawe ku bana bawe, ubabohore ku ngoyi zose za nyakibi, ubakuremo kamere shitani, ubakuremo ingeso mbi, ubakuremo urwango, ubakuremo ishyari, ubakuremo inzika, ubakuremo irondakoko n'irondakarere n'irondaruhu, ubakuremo ubwoba, ubakuremo agahinda. Ndagusanga ubakize ibikomere byose batewe n'ubuzima banyuzemo, ibyo bakomerekeye mu nda z'ababyeyi babo, ibyo bakomerekejwe n'ababyeyi, ibyo bakomerekejwe n'abavandimwe, ibyo bakomerekejwe n'inshuti, ibyo bakomerekejwe n'abo bashakanye, ibyo bakomerekejwe n'abo bakoranye mu kazi, ibyo bakomerekejwe n'ibyo bifuje batashoboye kugeraho, ibyo bakomerekejwe n'ubuzima banyuzemo. Bibakirisha ibikomere byawe bitagatifu, ubakirisha umusaraba wawe mutagatifu, ubakirisha ikizingo cy'amahwa watamirijwe n'inkoni wakubiswe. Ndakwinginga Nyagasani Yezu, kugira ngo abana bawe ubahe imbaraga n'ububasha, ubakize indwara zose za roho n'iz'umubiri, ubakize agahinda, ubakize ubwoba, ubakize intege nke, ubahe ukwemera gushyitse, ubakize indwara zikomeye, ubakize amakanseri, ubakize sida, ubakize coronavirusi, ubakize indwara zose, ubakize za sima, ubakize ibyorezo byose Sekibi yazanye ku isi, ubakize indwara zose z'ibyorezo, ubakize ububabare bw'umutima, ubakize ububabare bwa roho, abatasinzira ubahe gusinzira, ubakize imitwe itakiraga, ubakize imigongo itakiraga, ubakize indwara zo mu nda zitakiraga, ubakize ubusembwa, ubakize ubumuga, ubakize za pararize, ubakize indwara zose za roho n'iz'umubiri. Nyagasani Yezu Kristo uri umwami, uri umugenga n'umutegetsi w'isi n'ijuru. Ndakwinginga ngo ubutegetsi bwawe Nyagasani bukwire ku isi, busenye ububasha bwose bwa Sekibi n'ibikorwa byayo, ibikoresho byayo birimbuke. Ndagusanga ubohora ubwenge bwose bw'abatuye isi, ubohora imitima y'abatuye isi, ubohora abayobozi n'abayoborwa, ubohore abantu bose Sekibi yari yaragizeho ububasha, ubohora abo yari yaragize ingaruzwa muheto. Ndakwinginga Nyagasani Yezu, kugira ngo urambure ikiganza cyawe intambara zose zihagarare, intambara zose zihagarare mu izina ryawe, inzara n'ubukene bihagarare, inzara n'ubukene bihagarare, ubujiji Sekibi yazanye mu bantu burimbuke, ibikoresho bya Sekibi byose bitsembwe. Ndakwinginga Nyagasani Yezu, kugira ngo ububasha bwawe butumanukireho, maze mu izina ryawe turimbure ikintu cyose gikomoka kuri nyakibi, kugira ngo izina ryawe rihabwe ikuzo mu ijuru, ku isi n'ikuzimu baripfukamire. Sekibi, mu izina rya Yezu Kristo ndakwirukanye, uve muri abana b'Imana ujye mu nyenga y'umuriro. Mu izina rya Yezu Kristo ndakwirukanye, ubavemo ujye mu nyenga y'umuriro. Mu izina rya Yezu Kristo ndakwirukanye, ubavemo ujye mu nyenga y'umuriro. Mu izina rya Yezu Kristo ndakwirukanye, ubavemo ujye mu nyenga y'umuriro. Yezu Kristo yaragutsinze, Yezu yagutsindiye mu butayu, Yezu yagutsindiye mu mirima y'imizeti, Yezu yagutsindiye ku musaraba, Yezu yaduha ububasha bwo kugutsinda mu izina rye. Ndakwirukanye mu
izina rya Yesu Kristo wagutsinze, ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo, ugende ujye mu nyengamuriro. Indwara zose watezaga abantu ndazirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Ingeso mbi watezaga abantu ndazirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Agahinda watezaga abantu ndakirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Ubugome watezaga abantu ndabwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Ubwicanyi watezaga abantu ndabwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Ubwicanyi watezaga abantu ndabwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Ubukene watezaga abantu ndabwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Genda mu nyengamuriro. Mwirukanye mu bihugu byose, mwirukanye mu bihugu byose, mwirukanye mu bihugu byose, mwirukanye muri za guverinoma, mwirukanye muri za pariroma, mwirukanye muri za sena, mwirukanye muri za komisiyo z'amatora, mwirukanye muri za komisiyo z'amatora, mwirukanye mu bacuruzi, mwirukanye mu bacuruzi, mwirukanye mu banyabubasha bo kuri iyi si, mwirukanye mu banyabubasha bo kuri iyi si. Genda mu nyengamuriro, genda mu nyengamuriro. Ibihango byose wabakorewe ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Ibihango byose wabakorewe ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Amategeko n'amabwiriza wabahaga ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Imihango yose wabakorewe ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Amasezerano yose mwagiranye ndayasheshe mu izina rya Yesu Kristo. Amasezerano yose mwagiranye ndayasheshe mu izina rya Yesu Kristo. Genda mu nyengamuriro seki uri gicibwa, uri kivume, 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 uri kivume. Imana data yaraguciye, Imana mwana yaragutsinze. Yesu Kristo yaduhaye ubasha bwo kugutsinda mu izina rye. Ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo wagutsinze. Ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo, ugende ujye mu nyengamuriro. Indwara zose watezaga ku isi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Intambara zawe zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Intambara zawe zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubwicanyi bwawe bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Abo wari warigaruriye wagize abakozi bawe ndabakwambuye mu izina rya Yesu Kristo. Abo wagize abakozi bawe ndabakwambuye mu izina rya Yesu Kristo. Abo wakize abakozi bawe ndabakwambuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwabakoreragamo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwabakoreragamo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Amategeko n'amabwiriza wabahaga ndayashenye mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo wabahanurishije byose ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo wabahanurishije byose ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo wabahanurishije byose ndabitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Mwirukanye mu mitima yose, mwirukanye mu bwenge bwose, mwirukanye mu mibiri yose, mwirukanye mu mibiri yose, mwirukanye mu mibiri yose. Genda mu nyengamuriro, genda mu nyengamuriro. Yesu Kristo yaragutsinze. Yesu yagutsindiye mu butayu, Yesu yagutsindiye mu murima w'imizeti, Yesu yagutsindiye ku musaraba. Yesu yaduhaye ubasha bwo kugutsinda mu izina rye. Ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo wagutsinze. Ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo, ugende ujye mu nyengamuriro. Ubutabera bw'Imana bugucira urubanza kandi buguhane. Ubutabera bw'Imana bukurimbure. Ubutabera bw'Imana bukumeneshe. Ubutabera bw'Imana bukure mu nyengamuriro. Ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Mwirukanye mu nzuzi n'ibiyaga, mwirukanye mu nyanja, mwirukanye mu kirere, mwirukanye mu butaka, mwirukanye mu nyamaswa n'amatungo, mwirukanye mu bimera, mwirukanye mu bwenge, mwirukanye mu bitekerezo, mwirukanye muri roho, mwirukanye mu mibiri, mwirukanye mu mibiri, mwirukanye mu mibiri. Roho z'abantu wari warajyanye mu nyenga ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho z'abantu wari warajyanye mu kuzimu ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ubwenge bw'abantu wari warajyanye mu kuzimu ndabubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Imitima y'abantu wari warajyanye mu kuzimu ndayibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha wari ufite mu barozi no mu bapfumu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha wari ufite mu barozi no mu bapfumu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha wari ufite mu barozi no mu bapfumu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Amashyirahamwe yawe yose ndayashenye mu izina rya Yesu Kristo. Amashyirahamwe yawe yose ndayashenye mu izina rya Yesu Kristo. Amashyirahamwe yawe yose ndayashenye mu izina rya Yesu Kristo. Genda mu nyengamuriro, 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 genda mu nyengamuriro. Ubutabera bw'Imana bugucira urubanza kandi buguhane.
ubutabera bw'Imana bukurimbure, ubutabera bw'Imana bukumeneshe, ubutabera bw'Imana bukure mu nyengamuro. Ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Amaguru wagendesha gusa ku isi ndayaciye mu izina rya Yesu Kristo. Amaboko yawe yarwanyaga isi ndayaciye mu izina rya Yesu Kristo. Amaso yawe yarebaga isi ndayamennye mu izina rya Yesu Kristo. Amatwi yawe yumvirizaga isi ndayamennye mu izina rya Yesu Kristo. Ururimi rwawe rwavugaga isi ndaruciye mu izina rya Yesu Kristo. Umutwe wa Rusiferi ndawumennye mu izina rya Yesu Kristo. Amaboko ya Rusiferi ndayaciye mu izina rya Yesu Kristo. Amaguru ya Rusiferi ndayaciye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga za Rusiferi ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byemje mu nyengamuro ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Mwirukanishije umusaraba mutagatifu Yesu Kristo yabambweho. Mwirukanishije ikizingo cy'amahwa Yesu Kristo yatamirijwe. Mwirukanishije ingone Yesu Kristo yakubiswe. Mwirukanishije ukwemera kwa Kiliziya imwe Gatolika itunganye kandi ishingiye ku ntumwa Kristo ubwe wigaruye yamennye amaraso ye. Genda shitani ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Genda mu nyengamuriro. Genda mu nyengamuriro. Genda mu nyengamuriro. Umubyeyi Bikira Mariya nagukandagira kumena umutwe. Umubyeyi Bikira Mariya nagukandagira kumena umutwe. Abamarayika batagatifu bakunyukanyuke. Ingabo zo mu ijuru zigushwanyaguze. Inkota ya marayika Mikaeli mutagatifu nikurimbure. Inkota ya Paulo mutagatifu nikurimbure. Inkota ya marayika Rafaeli mutagatifu nikurimbure. Inkota ya Gabriel mutagatifu nikurimbure. Ubutasamanywe icyaha bw'umubyeyi Bikira Mariya nibukurimbure. Ubusugi bwa Bikira Mariya nibukurimbure. Ubusambanyi bwawe bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubwicanyi bwawe bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubujura bwawe bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubugome bwawe bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Genda mu nyengamuriro. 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 Mana Data nyir'ijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku bana bawe, ubasendereze inema n'ububasha, ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa, ubaye gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi. Ndagusaba dawe nyir'ubutagatifu ngo urambure ikiganza cyawe ubahe umugisha ubwenge bwabo, umugisha ibitekerezo byabo, umugisha roho zabo n'imibiri yabo, umugisha ibyo wabahaye n'ibyo bitegura kubaha byose. Umugisha wawe batagatifuze, umugisha wawe barinde, umugisha wawe bakomeze, umugisha wawe uzabageze mu ngoma y'ijuru. Mubyeyi impuhwe Bikira Mariya, ndagusanga ubatwikirize igishura cy'ubusugi bwawe, barinde imitego ya nyakibi, ubabe hafi, ubarengere, ubasabire kugira ngo bashobore gutsinda nk'uko Yesu Kristo yatsinze. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawe wigeze kumva ko washubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira, gumpagarareho ko ndi umunyabyaha. Mubyeyi umukiza, ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshye, ahubwo udukize icyago. Amina. kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe Nyagasani iteka ryose. Amina. Niyubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, nibubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Nimugire amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya.